ashimwe bavandimwe mukunda umwami Yesu, ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo ubane namwe mwese. Muri aya masaha tugize umugisha utangaje wo kongera kuba imbere y'umwami wacu twiga ijambo ry'Imana. Icyubahiro ni kibe icy'Imana. Nk'uko ubushize twaganiriye ku cyigisho cyiza, n'uyu munsi Imana yemeye ko twongera kubona umwanya mwiza ngo tuganire ku ijambo ryayo, kandi icyigisho tugiye kwiga ni icyigisho cyiza cyane. Ndabararikira gusengera mu mitima yanyu kugira ngo muze kugikurikira kandi mukigeze ku musozo, kugira ngo icyo Imana yashatse kutumenyesha biciye muri iri jambo tubashe kucyakirana imitima yizera mu izina rya Yesu. Mbere y'uko dutangira icyigisho cyacu, ndagira ngo munyemerere muhombeke amaso yanyu tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, mukiza wacu kandi mwami mwiza, izina ryawe ryiza kandi ryera rihabwa icyubahiro. Ni ukuri turagushimye, waturemye udukunze, watwitayeho mu minsi tumaze mu isi, ntacyo watwimye ari ingenzi, ndetse waduhaye umwana wawe Yesu Kristo, waraturengeye mu buzima bwa buri munsi bw'ibyo tubamo. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Uyu munsi tugiye kongera kwiga ijambo ryawe. Ndagusaba cyane uyu mwanya dufashe, Uwiteka ube hagati muri twebwe, kandi by'umwihariko uyobore iyi gahunda. Ijambo ryawe rigiye gutambuka, ndagusaba nkwinginga cyane kugira ngo uhagarike inkomyi zose z'umwanzi, ahubwo nk'uko wabisezeranye ukabigambirira ko ari wowe uzifashiriza ubwoko bwawe, ushyire amagambo yawe mu kanwa kanjye, kandi uhire imitima izakurikira iki cyigisho aho izaba iherereye hose, izacyakirane umutima wizera, kandi izashyire mu bikorwa icyo umwami Imana yifuje ko kandi ashaka ko cyasohozwa mu mibereho yacu, kugira ngo tugere ku cyo ijuru ridushakaho, ari cyo agakiza k'imitima yacu, kandi dutegurire kuzasanganira umwami wacu tudatsinzwe n'urubanza. Uhire iyi gahunda kandi uyihagarikire, uyiyobore kugera ku musozo. Niko gusaba kwacu mu izina ryiza rya Yesu umukiza wacu, amen. Bavandimwe banjye, nk'uko ubushize twari twaganiriye ku cyigisho cyiza cyane kivuga ngo ibimenyetso simusiga byo kwitaba Imana. Muri icyo cyigisho twabonyemo ingingo z'ingenzi zigaragaza uburyo umuntu yitaba Imana ariho kandi ari muzima. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko nayo nziza ivuga ngo ibanga rikomeye ridufasha kunoza umubano tugirana na Yesu. Ibanga rikomeye ridufasha kunoza umubano tugirana na Yesu. Muri iki cyigisho ndabasaba cyane kugira ngo muze guhuguka kandi musabire mu mitima yanyu kugira ngo umugambi w'Imana ubashe kugerwaho, bityo bidufashe kwitegura umwami Yesu. Icyigisho cyacu ndabasaba kugira ngo muze kurambura Bibiliya zanyu kugira ngo tuze kugitangira. Turagitangira tureba mu gitabo cya Nehemiya mu gice cya mbere. Igitabo cya Nehemiya igice cya mbere tuhabona amagambo avuga ngo gusenga kwa Nehemiya, uhereye ku murongo wa 4. Aha ngaha umurongo wa 4 uratubwira ngo maze kumva izo nkuru ndicara ndarira, mara iminsi mbabaye, niyiriza ubusa, nsengera imbere y'Imana nyir'ijuru nti ndakwinginze Uwiteka Mana nyir'ijuru, Mana nkuru itera ubwoba, ikomereza isezerano n'imbabazi abayikunda bakitondera amategeko yayo. None tegera ugutwi kwawe kumve, n'amaso yawe arebe, wumve gusenga umugaragu wawe nsengera imbere yawe muri iyi minsi ku manywa na nijoro, nsabira abagaragu bawe b'Abisiraheli. Natura ibyaha Abisiraheli twagukoreye, ni koko jyewe n'inzu ya data twaracumuye. Bavandimwe banjye, ndagira ngo mbere y'uko dukomeza mbanze mbabwire impamvu nyamukuru yateye Nehemiya gusenga isengesho rimeze gutya.
Nehemiya kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 yari amaze kubwirwa amagambo y'uburyo i Yerusalemu hasenyutse. Ku murongo wa 2 tubona amagambo atubwira uburyo Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye i Buyuda, mbabaza inkuru z'abayuda barokotse, abari barasigaye batajyanywe ari imbohe, mbaza n'inkuru z'i Yerusalemu. Barambwira bati abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'i Buyuda bagize amakuba menshi, baratukwa, kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yarahiye. Nehemiya amaze kumenya amakuru y'ibyaha Yerusalemu, akabwirwa yuko inkike z'i Yerusalemu zasenyutse, amarembo yaho akaba yarahiye, byateye umutima we umubabaro utavugwa, bimutera kugira agahinda kenshi. Nehemiya afata icyemezo cyo kujya imbere y'Imana atangira gusenga. Nehemiya igihe yatangiraga gusenga nk'uko tumaze kubyumva, batubwira uburyo yicaye akarira, batubwira uburyo yamaze iminsi ababaye, batubwiye uburyo yirije ubusa, atangira gusengera imbere y'Imana Nyirijuru. Atangira gusenga abwira Imana ati ndakwinginze Uwiteka Mana Nyirijuru, Mana nkuru itera ubwoba, ikomereza isezerano n'imbabazi abayikunda bakitondera amategeko yayo. Nehemiya yakomeje abwira Imana ku murongo wa 6 none tegera ugutwi kwawe kumve, bangura ugutwi Uwiteka, kandi amaso yawe ntarebe ku bindi, witegereze urebe wumve gusenga umugaragu wawe nsengera imbere yawe muri iyi minsi. Yongeraho ijambo nyirango umuntu wese aciye akarongo, aravuga ngo ku manywa na nijoro nsabira abagaragu bawe b'Abisiraheli, natura ibyaha Abisiraheli twagukoreye, ni koko jyewe n'inzu ya data twaracumuye, twagukiraniweho cyane, kandi ntitwitondeye amategeko yawe n'ibyategetswe n'amateka yawe, ibyo wategetse umugaragu wawe Mose. Nehemiya ntabwo yigize umukiranutsi imbere y'Imana. Nehemiya yasengaga yatura ibyaha bye, yatura ibyaha by'ubwoko bwe bwa Isiraheli, kandi igihe yaturaga ibyaha yagaragaje ko mu mategeko y'Imana mu kwica itegeko harimo gucumura ku Mana. Aravuga ngo ku murongo wa 7 twagukiraniweho, arakomeza ati cyane, kandi ntitwitondeye bwa mbere amategeko yawe, bwa kabiri ibyategetswe n'amateka yawe. Akomeza asobanura ati ibyo wategetse umugaragu wawe Mose. Nehemiya yahaye abantu bose bakunda Imana umurongo wo gusenga, yahaye abantu bose bakunda Imana ibanga nyamukuru, ibanga rikomeye ryabafasha kunoza umubano bagirana na Yesu, ryabafasha kunoza umubano bagirana n'Imana. Icya mbere yabanje kwatura ibyaha bye, yatura ibyaha by'umuryango we, kandi agaragaza neza yuko we n'inzu ya se bacumuye, agaragaza neza yuko bakiraniwe cyane, kandi anagaragaza ko bishe amategeko y'Uwiteka ndetse ntibitondera ibyategetswe n'amateka y'Imana ibicishije mu mugaragu wayo Mose. Amaze kugaragaza uburyo ibi byose babikiraniwemo, yakomeje ku murongo wa 8 avuga ati ndakwinginze, abwira Imana ati ibuka ijambo wategetse umugaragu wayo Mose uti nimucumura nzabatatanyiriza mu mahanga, nimucumura nzabatatanyiriza mu mahanga. Mu Balewi igice cya 26 ku murongo 33 niko handitse, aho Imana yabwiye Abisiraheli ko igihe bazacumura bakirengagiza amategeko yayo n'amateka yandikishije, Imana izabatatanyiriza mu mahanga. Arangije aravuga ati kandi uti ariko nimungarukira mukitondera amategeko yanjye mukayasohoza, nubwo abirukanywe banyu bazaba ku mpera y'isi, nzabakurayo mbateranye mbazanaho nitoranyirije nkahatuza izina ryanjye. Ndagira ngo nkurikiye wumve iki kintu. Ntabwo umuntu akwiye gusenga gusa uko yumva yumujemo ngo ngiye kuvuga ibi ngibi. Kenshi na kenshi tujya dukora ikosa ryo kujya gusenga dusaba imyenda, kujya gusenga dusaba amafaranga. Umuntu akajya gusengera amafaranga agiye kujya gukura muri banki, umuntu akajya gusengera ibintu ashobora gukora akabona. Ndagira ngo wumve gusenga kwa Nehemiya.
ndagira ngo wumve ibanga Nehemiya yakoresheje aha hantu. Nehemiya yatangiye yabanje kumva amakuru y'ibyabaye, amaze kumva amakuru amuhagarika umutima. Nehemiya abanza kugira ibyemezo afata. Ibyemezo yafashe nabasomeye kuva ku murongo wa 5, kuva ku murongo wa 4, aho yabanje kwicara abitekereza neza. Mbere yo kuvuga ko ugiye gusenga, banza wicara utekereze neza, ni iki ugiye gusengera, ni iki kibabaje umutima wawe. Ko gusenga ntabwo mbere y'ibindi ari amagambo dufata, si urutonde rw'amagambo tubwira Imana ngo tuvuge ibintu runaka bikurikirana. Ahubwo mbere ya byose umutima wawe uzi neza ibyo ugiye kubwira Imana. Bitekereze neza. Umutima wawe urumva ugukoma, hari inkomanga ufite, hari ikidodo ufite, hari ikintu kiwuhangayikishije wumva wabwira Imana ngo nawe wumva utifite mu bushobozi bwo kugikemura. Buriya niba ushobora kujya gukorera amafaranga ukagura umwenda, birashoboka yuko wagenda ugakora, nubwo byagusaba imvune, ariko uwo mwenda wawubona. Nubwo ushobora gutekereza yuko hari ibintu ubuze muri ubu buzima, nyamara ukabuze neza ko hari abantu babishoboye babasha kubitanga, buriya abo bantu hari uburyo ushobora kubitwaraho kandi bakabiguha. Ariko hari ibintu muri ubu buzima nubwo wagira ute utabasha kwiha, ibintu utabasha kwikorera, ibintu bitari mu bushobozi bwawe, ibintu bitari mu bushobozi bw'abana b'abantu, ibyo bintu babisaba Imana. Nehemiya yabonye ibintu akeneye, nta mwana w'umuntu wabasha kubikemura, asanga Imana nyir'ijuru niyo yabikora. Nubwo Imana yabikora ikagira abantu ikoresha bakabisohoza, ariko yabanje kumenya neza ko Imana ari ifite ubushobozi bwatuma ibyo bintu bisohora. Aricara, biramurenga mu mutima, biramuriza, bimutera kumara iminsi ababaye, bimutera kwiyiriza ubusa, bimutera gufata ibihe bidasanzwe byo gusenga Imana. Tukiri aha, ndagira ngo dusimbuke gatoya tujye muri Zaburi y'ijana, Zaburi y'ijana 132. Tuhabona Dawidi asenga, kandi igihe Dawidi yasengaga hari ikintu cyantangaje. Dawidi mu gusenga kwe yafashe ibyemezo, kandi afata ibyemezo biremereye bimeze nk'ubwiyahuzi. Aha ngaha nta muntu umbwira ngo afate ibyemezo nk'ibyo Dawidi yafashe, ariko kandi umwuka w'Imana ubwe niwe uzagutera gufata ibyemezo biremereye bitewe n'ikibazo cy'umutima ufite, bitewe n'intimba ufite, bitewe n'ibyo wumva ukeneye gusaba Imana, bitewe n'uburyo wumva ibyo bintu bikubangamiye, bitewe n'uburyo wumva ibyo bintu bikubabaje, bitewe n'uburyo bintu wumva wabisimbuza ibindi byose. Zaburi 132 baranditse ngo ni indirimbo y'amazamuka, ngo Uwiteka ibukira Dawidi imibabaro ye yose, yuko yarahiye Uwiteka indahiro, yahize intwari ya Yakobo umuhigo, ati ni ukuri sinzinjira munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye, sinzurira urutara rwanjye, sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira, ntarabonera Uwiteka ahantu, ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Aha turabona Dawidi asenga iri sengesho ririmo indahiro, arahirira Uwiteka ibintu adashobora kuzongera gukora, ariko ataramara kubona uruhukiro mu mutima. Umurongo wa 8 yarawanditse ngo Uwiteka haguruka winjire mu buruhukiro bwawe, wowe ubwawe n'isanduku y'imbaraga zawe, abatambyi bawe bambare gukiranuka, abakunzi bawe bavuze impundu. Kubera iki yavuze aya magambo? Dawidi yarahiraga indahiro igihe yegaga umuhiga imbere y'Imana, uburyo atazongera guha ibihene byo gusinzira, uburyo atazongera kurira urutara rwe, uburyo atazongera gukora ibi n'ibi. Yumvaga yifuza, umutima wari umuhagazemo yifuza kubona uruhukiro mu mutima. Imana ishimwe, umurongo wa 8 yahamije ko icyo yasabaga Imana cyasohoye, abwira Uwiteka ati haguruka winjire mu buruhukiro bwawe. None Nehemiya icyari kimuhagaritse umutima ni iki? Wowe kiguhagaritse umutima kigutera gusenga uyu munsi wa none ni igiki? Ndabibutsa ko turimo twiga icyo kivuga ngo ibanga rikomeye ridufasha kunoza umubano tugirana na Yesu. Ibanga rikomeye ridufasha kunoza umubano tugirana na Yesu, ndagira ngo uze kumva cyane iby'iri banga, uze kumenya neza niba koko uri mu mubano na Yesu cyangwa uri mu mubano n'isi na Satani n'umubiri, uri mu mubano n'ibintu runaka ukeneye kugeraho muri ubu buzima. Buri umuntu wese ahangayikishwa n'ibintu umutima ukeneye cyane, agatanga imbaraga z'umubiri, agatanga imbaraga z'ubwenge ngo ibyo bintu abishyikire. Nawe rero ikiguhagaritse umutima uzakigeraho. Nehemiya
dusoma ku murongo wa mbere w'igice cya kabiri, umunsi umwe wo mu kwezi kwitwa Nisani mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'umwami Aritazeruzi, vino yari iteretse imbere y'umwami, maze nenda vino nyihereza umwami, kandi imbere hose sinagiraga umubabaro imbere ye. Umwami arambaza ati, ni iki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye? Umwami Aritazeruzi yitegereje Nehemiya, amureba mu maso, akurikije imyaka maze aza kumuhereza, abona Nehemiya aje atandukanye nuko asanzwe amuzi. Abona Nehemiya aje afite umubabaro ukomeye mu maso, abona Nehemiya aje yaratentebutse, abona Nehemiya aje adasuka asanzwe ameze. Umwami ahita abona ko Nehemiya afite ikibazo. Arangije umwami aramubaza ati, ni iki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye? Umwami yongeraho ijambo ngira ngo mbabwire ati, ibyo ntibiterwa n'ikindi keretse umubabaro wo mu mutima. Ndagira ngo tube dusubikiye hagatoya. Umwami ati, ibyo ntibiterwa n'iki, kuba ugaragaza umubabaro ungana gutyo kandi utarwaye, ntabwo biterwa n'ikindi keretse umubabaro hehe? Keretse umubabaro w'imbere mu mutima. Umwami yarebye mu mutima, asa nk'uwarebye mu ntekerezo za Nehemiya, asa nk'uwarebye ko Nehemiya afite ikintu cyamushavuje, cyamuhangayikishije, cyamubujije kurya, cyamubujije gusinzira, cyamubujije kugira ikintu cyo muri ubuzima kindi yitaho. Nubwo yabikora akabikoresha umubiri gusa, ariko intekerezo zihangayikishijwe n'ikindi kintu. Nehemiya yari amaze iminsi arira, Nehemiya yari amaze iminsi yiriza ubusa, Nehemiya yari amaze iminsi asenga, Nehemiya yari amaze iminsi yinginga Imana, Nehemiya yari ufite agahinda n'umubabaro by'uko i Yerusalemu inkike zaho zasenyutse, amarembo yaho akaba yarahiye. Nehemiya wari ubabajwe n'umurimo w'Imana kandi wumvaga akeneye ko Yerusalemu hagira ikintu kihakorwa. Umwami utaruhara ibyo bintu Nehemiya bisengera, umwami utarabirebaga n'amaso bigaragara, yavumbuye ibanga ry'uko Nehemiya afite umubabaro hehe? Mu mutima. Bwira ibanga. Nutekereza kujya gusenga, nutekereza gupfukama, ntuzakora ikosa ryo kugenda umutima wawe utazi ibyo ukora. Nasomye amagambo yantangaje avuga ngo abantu benshi bajya bavuga amagambo ariko imitima yabo ikababwira ko ayo makuru itayafite. Nehemiya amakuru yamusohokaga mu kanwa, amakuru ibyamuteraga gusenga byari ifite inkomoko imbere mu mutima, n'umwami yarabirebye arabibona. Ujya gusenga mu mutima wawe ufite intimba y'icyo wifuza. Ujya gusenga usaba kubabarirwa ibyaha, ujya gusenga usaba guhinduka k'umutima, ujya gusenga wifuza ko imico yawe yagera ku guhinduka Imana ishaka, ujya gusenga wifuza yuko umurimo w'Imana watera imbere. Ese ujya usenga wifuza yuko imitima y'abagukikije yakira? Ese ujya usenga usaba Imana kugira ngo Yesu Kristo atabare itorero rye? Ibyo byose ushobora gusengera kimwe muri ibyo ngibyo, ariko igihe umutima utarajya kuri uro kumva ubabajwe n'ibyo bintu, kugeza ubwo byakuraza wicaye, kugeza ubwo ibyo bintu byakubuza kurya kandi ushonje, kugeza ubwo ibyo bintu byakubuza kujya mu kazi kandi ugafite. Buri ushobora kuba wibeshya ko gusenga kwawe gufite agaciro, ariko birakwiriye yuko abantu b'Imana bakwiye kuza imbere y'Imana iteka bahonjotse mu mitima, bakwiye kuza iteka bafite intimba yuzuye imitima yabo, ntibaze imbere y'Imana bameze nk'abaje kwikiza. Bakaza imbere y'Imana bafite ikibazo kibaremereye, kugeza ubwo nubwo batabumbura akanwa kabo, ijuru ribitegereza rikabona bafite ikibazo mu mitima. Nasomye amagambo avuga ngo hari ibintu Imana idashobora gukora twebwe tutagize uruhare rwacu ngo dusenge kandi dusabe kugira ngo ibidukorere. Nehemiya agifite umubabaro yagiye mu nshingano ze zisanzwe, ariko ntiyibagirwa kuba agiye imbere y'umwami Aritazeruzi. Ntabwo byamwibagije ikibazo afite, ntabwo byamwibagije ikibazo asengera buri munsi, buri kanya, igihe icyo ari cyo cyose. Intimba umutima wari ufite ntabwo yayibagijwe nuko afite akazi ka buri munsi yagombaga gukora. Harumva ko bagomba gusenga batagiye mu kazi, harumva ko bagomba gusenga batagiye muri ibi cyangwa biriya. Isengesho rya Nehemiya ryagendanaga nawe, ryahoranaga nawe. Mu yandi magambo, yagiye guhereza umwami niyarisiga, kuko yari intimba y'umutima. Agaragara imbere y'umwami iyo ntimba ikimugaragaraho. Nehemiya ndagira ngo mumurebe ari imbere y'umwami, ndagira ngo mumurebe afite intimba. Yakoze ibishoboka byose ngo azi imbere y'umwami atagaragaza ikibazo, ariko ko ikibazo yari afite cyari imbere mu mutima. Kugisha byari bitagishoboka, byari bitagishoboka. Buriya dukeneye kugira inzara n'inyota yo gukiranuka, dukeneye kugira inzara n'inyota yo guhinduka k'umutima,
kugeza ubwo n'ubwo isi tutayereka yuko icyo kintu tugikeneye, ariko aho twagenda hose Uwiteka kibona kibabaje imitima yacu. Nehemiya akimara kubwirwa n'umwami yuko ikibazo afite kidaterwa n'ikindi uretse umubabaro wo mu mutima, bakomeje bandika ngo mbyumvise ndatinya cyane. Murongo wa 3, umwami ndamusubiza nti umwami arakarama, icyambuza kugaragaza umubabaro ni iki? Kumurwa n'ahantu h'ibituro bya ba sogokuruza habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Umwami arambaza ati hari icyo unsaba? Yabwije umwami ukuri, yari ameze nk'uwamutahuye. Nuko nsaba Imana nyijuru. Ntabwo yahise yiyumvamo uburenganzira bwo kubwira umwami ibyo ashaka, ntabwo yahise yiyumvamo ko ari ugupfa kuvuga. Nubwo umwami yaramubwiye ngo hari icyo unsaba, yarongeye afata umwanya asengera mu mutima isengesho rigenda nk'umurabyo ati nuko nsaba Imana nyirijuru. Nibibwire ko yafashe umwanya akajya gufata iminsi 5 yo gusenga. Yatangiye kwingingira Imana mu mutima. Dukeneye kwiga gusenga kugeza ubwo nubwo byaba bigusaba kuba usigaranye amasegonda 2 yonyine, wabwira Imana ikikuri mu mutima kandi kikubabaje, Imana ihita icyumva. Nubwo wagisengera munsi y'ubutaka nkuko Yona yasengeye mu nda y'urufi, ariko ndakubwiza ukuri ko Imana ibyumva kandi ikabyitaho. Maze subiza umwami nti niba umwami abikunze kandi umugaragu wawe nkakugiraho ubuhake, unyohereze i Buyuda mu murwa urimo ibituro bya basogokuruza mbone kuwubaka. Umwami yari yicaranye n'umwamikazi arambaza ati urugendo rwawe ruzaba rw'iminsi ngahe kandi uzagaruka ryari? Nuko umwami yemera ko ngenda dusezerana igihe. Kandi nsaba umwami nti umwami niyemera bampe inzandiko zo gushyira ibisonga byo hakurya y'uruzi, ngo bampe inzira ngere i Buyuda, bampe n'urwandiko rwo gushyira Safu umurinzi w'ikibira cy'umwami, kugira ngo ampe ibiti byo kubazamo ibikingi by'amarembo y'umunara w'inzu, kandi n'iby'inkike z'umurwa n'iby'inzu nzabamo. Umwami arabinyemerera abitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana yanjye kwari kundiho. Haleluya. Bavandimwe, ndagira ngo mwite cyane kuri ibi bintu. Ndagira ngo mwite cyane ku gusenga kwa Nehemiya. Yabanje kumarana igihe yihereranye kugeza ubwo umwami yamubonye abimuvumburamo, ayimumenyemo Nehemiya atayimwibwiriye. Ntabwo Nehemiya yaje gutakambira umwami ati ndakwinginze wamfashije gutya na gutya, ahubwo umwami yaramubonye abona afite ikibazo cy'imbere mu mutima. Birakwiriye ko umwami Imana yitegereza muri jyewe, yitegereza muri wowe, akabonamo ikibazo cy'icyo umwifuzaho, akabona ko isi uyu munsi kubangamiye, akabona ko ibyaha bihaze, akabona yuko Satani urambiwe kumukorera, akabona yuko wifuza gucika ku ngoma y'icyaha ukajya mu ngoma ya Yesu Kristo, ingoma y'ubuntu. Birakwiriye ko umwami Yesu yitegereza ku manywa uri mu kazi, yitegereza nijoro ugiye kuryama cyangwa uri mu buriri, akabona ko umutima wawe urambiwe icyaha, akagira ubwo yifuza kugira icyo akorera umutima wawe, ahubwo ati urifuza mwana wanjye ko nkukorera iki? Nkuko Yesu yajyaga ajya gukiza abantu akababaza ati murifuza ko mbagirira nte? Dusoma mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, icyigisho cya 52, paje 322. Ndasoma mu izina rya Yesu. Iki gice kiravanga umugabo utarapfushije amahirwe ubusa. Batubwira uburyo igihe Nehemiya yasengaga, ukwizera kwe n'ubutwari bwe byongerewe imbaraga. Akanwa ke kuzuye amagambo yera. Yerekanye igisuzuguriro cyari kujya ku Mana igihe ubwoko bwayo bwari bumaze buyihindukirira, noneho bwari kurekerwa mu kugira intege nke no mu gukandamizwa. Maze asaba Uwiteka akomeje gusohoza isezerano rye rivuga riti nimungarukira mukitondera amategeko yanjye mukayasohoza, nubwo abirukanywe banyu bazaba ku mpera y'isi nzabakurayo, mbateranye mbazanaho nitoranyirije nkatuza izina ryanjye. Nkuko twabibonye muri Nehemiya igice cya 1 umurongo wa 9. Ikintu cya mbere Nehemiya yitayeho,
amaze kwatura ibyaha bye, iby'inzu ya se, iby'ubwoko bwe, agasaba Imana imbabazi z'ibyo bacumuye byose, yibukije Uwiteka isezerano. Ntabwo yari kwibutsa Uwiteka ibintu atize. Gusenga no kwiga ibyanditswe byera ni ibintu bibiri bitagomba gusigana, ni isanga n'ingoyi. Abwira Imana ati, Mana, wasezeranye ko nubwo abirukanwa bacu bazaba bajyanywe kure cyane ku mpera y'isi, ariko nibamara kwihana bakaguhindukirira, aho bazaba barajyanywe hose wasezeranye ko uzabagarura. Mana, nuko byatugendekeye, soza isezerano ryawe. Iri sezerano ryaho Isiraheli bicishijwe kuri Mose mbere y'uko binjira muri Kanani, kandi mu myaka magana menshi ntiryigeze rihinduka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Merutse gusoma amagambo yanshimishije ngo mu birwa bya Pasifika ngo hari abantu bahatuye ngo buri munsi iyo babyutse ngo bajya ku nyanja ngo bakajya kureba iburasirazuba ngo barebe yuko nta kimenyetso kigaragaza ko Yesu agiye kuza. Ngo aba bantu ngo nta hantu na hamwe bari bigera basoma mu byanditswe byera ko uko Yesu yakoraga kiraha mu isi byaba byarigeze bihinduka. Ngo niba yarazuraga abapfuye ngo n'uyu munsi wa none yabikora, ngo niba yarakizaga abarwayi ngo n'uyu munsi wa none yabikora. Ngo byose gusenga gufatanyije no kwizera byatuma usenga wese ahabwa icyo Imana yasezeranye, kandi icyo Yesu yakoraga kiri muri ubu buzima asaba se n'uyu munsi wa none yagikora. Ngo ibyo bituma bajya basenga ibintu abantu dusa nkaho tubona ko bidashoboka bo birabashobokera. Kubera iki? Kubwo kwizera no kumugumwano bagirana na Yesu biciye mu gusenga. Ahangaha rero batubwiye ngo ntabwo kugeza uyu munsi wa none iryo sezerano ryigeze rihinduka. Noneho ubwoko bw'Imana bwari bwayigarukiye bwihannye kandi bwizeye, bityo isezerano ryayo ntiryari guhera. Inshuro nyinshi Nehemiya yari yaratuye Imana ibiri mu mutima we kubw'ubwoko bwe, ariko noneho ubwo yasengaga umugambi wera waje mu ntekerezo ze. Yiyemeje ko nabyemererwa n'umwami kandi agahabwa ubufasha yari akeneye mu kubona ibyangombwa n'ibikoresho, ubwe yari gukora umurimo wo gusana inkike za Yerusalemu kandi akagarurira iryo shyanga imbaraga ryahoranye ubwe. Bityo yasabye Uwiteka kumufasha akagirira ubuntu imbere y'umwami kugira ngo umugambi usohozwe. Yaringinze ati, Nyagasani ndakwinginze, tegera ugutwi kwawe gusenga k'umugaragu wawe, none uha umugaragu wawe umugisha, umuhe no kugirirwa imbabazi n'uyu mugabo. Amen. Yari afite intimba kubw'umurimo w'Imana, yari afite intimba kubw'ishyanga rya Isiraheli. Nehemiya yamaze amezi menshi, ntabwo yasenze ngo uwo munsi ararashubijwe. Yamaze amezi menshi ategereje umwanya mwiza ukwiriye kugira ngo amenyeshe umwami icyo yifuza. Muri iki gihe nubwo umutima we wari uremerewe n'intimba, yakoze uko ashoboye aratwaza maze ajya imbere y'umwami. Muri izo nzu z'ibwami harangwaga ubuzima bwuzuye byiza gusa n'icyubahiro cyinshi. Ibintu byose byagombaga kuba bitaremereza umutima kandi binejeje. Umubabaro ntiwagomba kugaragara mu maso h'umugaragu n'umwe w'umwami, byari bibujijwe. Ariko mu bihe byihariye Nehemiya yarimo amasengesho menshi, kwatura ndetse n'amarira byumvwaga kandi byarebwaga n'Imana n'abamarayika, ariko byari bihishwe amaso y'abantu. Nta muntu wari uzi ibihe byo gusenga Nehemiya yagiraga. Nehemiya yajya gusenga akagenda akihererana n'Imana ye, turi bubirebe. Nyamara amaherezo umubabaro we wari uremereye umutima wa Nehemiya, wakundaga igihugu cye, ntiwashoboraga guhishwa. Amajoro yamaraga adasinzira, byumve neza, n'iminsi yirirwaga ahangayitse, umutima byasize icyasha mu maso he. Umwami wabaga afitiye amakenga umutekano we, yari afite akamenyero ko kwitegereza mu maso no gucengera akamenya ibihishwemo, bityo aza kubona ko hari ikibazo gihishwe cyari kiremereye umuhereza we. Yarabajije ati, ni iki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye? Ibyo ntibiterwa n'ikindi keretse umubabaro wo mu mutima. Umwami arabigenzura, arabivumbura. Iki kibazo cyateye Nehemiya ubwoba.
mbese umwami ntiyari kurakazwa no kubona no kumva ko bigaragara igihe Nehemiya yakoraga umurimo we, yakoranaga umurimo w'intekerezo ze zari zibereye ahandi, ziri kumwe n'ubwoko bwe bwari bubabaye? Mbese Nehemiya ntiyari kuhatakariza ubuzima bwe? Mbese umugambi yari ashishikariye cyane wo kuzahura imbaraga Yerusalemu yari isanganywe ntiwari ugiye kugirwa ubusa? Nehemiya yaranditse ati, mbyumvise ndatinya. Nehemiya yahishuriye umwami impamvu z'umubabaro we, avuga adedemanga kandi afite ubwoba bugaragara mu maso. Yasubije umwami ati, umwami arakarama. Icyambuza kugaragaza umubabaro ni iki? Kumurwa n'ahantu ibituro bya basokuruza habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nehemiya ntacyo yahishe umwami, yamubwije ukuri kumuri mu mutima. Umwami abona ko Nehemiya nta kintu amuhishe. Dusoma ku gasubi gaheruka hasi ngo gusenga nk'uko Nehemiya yasenze mu gihe yari akeneye ubufasha ni isoko yagomorokera umukristo mu gihe cy'ibibazo. Igihe ubundi buryo bwose bwo gusenga bwaba budashoboka, abagenzi bagenda mu nzira irimo ibibahuza byinshi byo muri ubu buzima baba bawudikiwe ndetse bibasiwe no guhagarika umutima. Bene abo bashobora kwerekeza isengesho ryabo ku Mana kugira ngo ibayobore. Igihe abagenzi banyura mu mazi no mu butaka bugarijwe n'akaga gakomeye, bashobora kwiragiza uburinzi bw'ijuru. Mu gihe cy'ingorane, mu bihe by'ingorane zitunguranye cyangwa mu bihe by'amakuba, umutima ushobora gutaka kugira ngo ufashwe n'Imana, kuko yarahiriye ko igihe cyose bayitabaje izaza igafasha abayo bayiringira kandi bayizera. Mu bibaho byose uko ibihe biba bimeze kose, umutima utsikamiwe n'intimba no guhangayika cyangwa wibasiwe bikomeye n'ikigeragezo, ushobora kubonera ibyiringiro, ubwunganizi n'ubufasha mu rukundo n'imbaraga bidacogora by'Imana itabura gusohoza isezerano ihabwa icyubahiro. Baranditse ku isubi iheruka y'iki gitabo, baratubwira ngo uru rugero rwo kubanza gutekerezanya ubushishozi no gufata icyemezo kidakuka rukwiriye kubera icyigisha abakristo bose. Ntabwo abana b'Imana bagomba gusengana kwizera gusa, ahubwo bagomba no gukora badakebakeba kandi bagakorana ubushishozi. Bahura n'ingorane nyinshi kandi akenshi babera inkomyi iby'Imana ishaka kubakorera, bitewe n'uko bafata k'ubushishozi no kugira umwete udacogora bidafite aho bihuriye n'iyobokamana. Ubwo yari amaze kuririra imbere y'Uwiteka no kumusaba, ntabwo Nehemiya yabonye ko umurimo we urangiye. Umva uko byagenze. Yafatanyije gusaba kwe no gushishikara kwera, akoresha imbaraga zitadohoka kandi asenga kugira ngo agere ku ntego y'ibyo yari yiyemeje gukora. Muri iki gihe nk'uko byari biri mu gihe cyo gusana inkike za Yerusalemu, ubushishozi ndetse n'imigambi yateguwe neza ni ingenzi mu gushyira mu bikorwa imishinga yera. Imana ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo bavandimwe banjye twigire ku gusenga kwa Nehemiya, twigire ku ibanga yakoresheje kugira ngo agere ku ndoto ze. Hari icyo yifuzaga, yacyemere n'umwami Aritazeruzi, ahabwa ibyangombwa byose, ajya i Yerusalemu, ajya gusana umurwa kandi yubaka amarembo ya Yerusalemu yari yarahiye. Niba Nehemiya Imana kubwo gusenga Imana no kwinginyisha umutima we wose yarabonye ibyo yasabaga, ni gute nge nawe tutahabwa ibyo dusaba igihe dusenga Imana tubishishikare kandi tubikuye ku mutima? Dusoma muri Bibiliya yacu mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cyaho cya 18 amagambo akurikira. Haranditse ngo umugani w'umucamanza n'umupfakazi wamutitirije. Aya magambo yavuzwe na Yesu. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka, yongeraho ngo ntibarambirwe. Arababwira ati,
hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu. Muri uwo mudugudu harimo umupfakazi. Aramusanga aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye. Amara iminsi atemera, ariko ahageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi nduhije ndamurengera ngo adahora azi iminsi yose akandushya. Ndagira ngo uyu mugani Yesu yaciye ni umugani urimo icyigisho gikomeye. Uratubwira ibintu bifite n'ikindi bishatse kuvuga, ariko icyo tugambiriye aka kanya ndashaka ko tureba kuri uyu murongo wa mbere ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye kugira gute? Gusenga. Icya kabiri, iteka. Icya gatatu, ntibarambirwe. Gusenga, iteka, kandi ntitugire gute? Ntiturambirwe. Ni Yesu Kristo ubwe washaka kwigisha abigishwa be gusenga, abicisha mu mugani. Ababwira uburyo hari umucamanza mu mudugudu umwe, ariko umucamanza akaba atarubahaga Imana. Icya kabiri, akaba ataritaga hehe? Akaba ataritaga ku bantu. Ababwira umuntu wa kabiri, uyu muntu yari umupfakazi, kandi uyu muntu yahoraga asanga uyu mucamanza akamubwira ati wandengeye ku mwanzi wanjye. Aha hantu nk'uko mubibona, bitewe n'ukuntu uyu mupfakazi yahoze aza atitiriza ubutadohoka iteka ryose rikumubona nijoro, akaza kuri wa mucamanza amubwira ati wandengeye ku mwanzi wanjye. Nubwo uyu mucamanza atubahaga Imana, nubwo atitaga ku bantu, ariko amaze guterwa kurambirwa no gutitiriza k'uyu mupfakazi, yaravuze ati reka ndengere uyu mupfakazi ye kuzajya ahora aza buri munsi kunesha igihe ambwira ngo nimurengere. Umurongo wa 6 uratubwira ngo nuko umwami Yesu arabaza ati ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo, Imana se ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Niba umucamanza utubaha Imana ntiyite no ku bantu, yarageze ubwo arambirwa gutitiriza ko umupfakazi, akiyemeza kumukemurira ikibazo, Yesu aravuga ati mbese ubwo bibaye bityo, Imana yo ntizarengera intore zayo zitakira ryari? Ku manywa na nijoro. Mbese yazirangarana? Igisubizo ni oya. Yesu yarashubije ku murongo wa 8 ngo ndababwira yuko izazirengera vuba. Amena. Ati ndababwira yuko izazirengera vuba. Bavandimwe banjye, ndagira ngo wumve igisubizo Yesu ubwo yitangiye, avuga ko intore ze zitakira ku manywa na nijoro, zisaba guhindura k'umutima, zisaba kuzirengera muri iyi si, idashaka kurengera abubaha Imana. Imana niyo murengezi wabo, Imana ibitayeho, Imana iragukunda. Igihe cyose uyize imbere ufite umutima nk'uwo Nehemiya yazanye, ufite gusenga nk'uko Nehemiya yasenganye, ufite kwinginga no kwicisha bugufi, ukabanza kwatura ibyaha byawe, ukabanza kwihana ukwiye ku mutima, Imana nta kitazagukorera nk'uko Yesu abyivugiye aha ati ndababwira yuko izazirengera vuba. Amen. Niba Imana isezeranye ko Imana izazirengera kandi vuba, ndagira ngo nkubwire ngo ibyo Yesu yasezeranye yiteguye no kubikora, yiteguye kubikora. Bavandimwe banjye, ndagira ngo turebe ikindi kintu. Yesu ntabwo yavuze ibi bintu ngo arekeraho, ahubwo yigishe n'abigishwa be gusenga. Yesu ntabwo yabwiye abigishwa be ibyerekeranye n'uyu mucamanza n'uyu mupfakazi ngo abigishe uburyo bakwiye gusenga iteka ntibarambirwe, ngo narangiza barekeraho ngaho gusa babwira ati muzakopere ibyo umupfakazi yakoze atitiriza umucamanza. Oya da. Ahubwo byabaye ngombwa mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cya 11 tuhasanga umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Aya magambo twongera kuyabona mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo mu gice cya 6 uhereye ku murongo wa 9 ukageza ku wa 13. Yesu yigishwa abigishwa be gusenga kuko yaramaze kubabwira ko bakwiye gusenga iteka kandi ntibarambirwe. Arababwira ati ntabwo Imana ishobora kuzarangara intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Ntabwo Imana yabikora. N'Imana itabikora rero, Yesu yajyaga akesha amajoro menshi asenga, Yesu yajyaga azinduka akarekara akajya gusenga, Yesu yajyaga acika abantu akagenda akajya kwiherera agasenga. Yesu abigishwa bamaze kubona ukuntu yakunda kugira igihagije cyo gusenga. Umurongo wa mbere w'igice cya 11 baratubwiye ngo nuko ari ahantu hamwe asenga. Urumva ko abigishwa be baraje bamusanga asenga,
bumva bagize amatsiko cyane. Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati databuja twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be. Arababwira ati nimusenga mujye muvuga muti data wa twese, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Mbere yuko bavuga ibyifuzo byabo by'umubiri, abantu benshi cyane bajya bamara iminsi 3, bajya bamara 7, bajya bamara irenze iyo ngiyo, ugasanga barasenga. Nigeze ufata igihe kimwe njya gusura ahantu abantu benshi bakunda kuvuga ko ngo habere ibitangaza Imana igiye hafashiriza abantu. Fata umuryango wanjye turatembera, turagenda ngo tujye kureba aho hantu, tumenye n'abantu bahaza, tumenye n'ibihakorerwa, twe kumva amagambo gusa ahubwo tugire ubunararibonye mu bintu bahavuga. Turagenda tujya ahantu hari urutare. Igihe twahageraga twahasanze abantu batandukanye, hari urutare runini cyane abantu bacengeramo. Turatinyuka twinjiramo. Igihe twinjiragamo twasanze mu rutare baragiye bashyiramo utuntu tw'udupapuro dutandukanye abaza kuhasengera. Tudupapuro nagiye nufata ngenda nturambura nasomye twinshi, ariko igitangaje nta hantu hamwe nigeze nsanga umuntu yanditse kuri ako papuro ubwo ryabaga ari isengesho yasizemo aho ngo Imana rero umubabaro yagize akaza aho hantu. Harimo n'abakandagiraga mu mazi yari ahari ngo ahari Imana izamusubize. Ariko bavandimwe banjye, mwumve ikintu cyantangaje, mwumve ibintu binyuranye rwose. Nk'uko iburengerazuba hatandukanye n'iburasirazuba, nuko abantu bose bazaga aho hantu kuhasengera muri urwo rutare. Bamwe bajya bahaza bakanahapfira. Leta yashyize uburinzi bukomeye kugira ngo itangire abahaza, ariko baremera bagaca ruhinganye bagashakisha ukuntu bahaza. Ikintu gitangaje, udupapuro twose nagerageje gupfunyunyura muri urwo rutare ngo ntusome, nasanga ari utw'abagabo bandikiye Imana bavuga ati Imana dukeneye abakobwa beza kandi bo gushaka. Icya kabiri, nasanga ari abakobwa bavuga ati Imana ubu imyaka mfite ntabwo ureba uko ingana, ubu se kubona ntakeneye umugabo. Icya gatatu, nasanga ari icy'abantu babwira Imana batumva rero Mana reba ideni nafashe muri banki uburyo rindemereye, reba inzu yanjye bagiye kuyiteza, Mana bandengeye inzu yanjye ntibayigurishe. Nasanga ari icy'abantu bavuga ati ariko se Mana ubu nzagenza amaguru ngeze ryari, ubu se jyewe umpaye imodoka nk'akanaka ntabwo naberwa. N'ibindi ntarondoye ahangaha, ariko ibyinshi naho byabaga bikubiye. Bamwe basabaga amafaranga, amazu meza, amamodoka yo kugendamo, abagabo cyangwa abagore. Bavandimwe banjye, nabuze umuntu n'umwe wasenga Imana byibura muri utwo dupapuro musanga isengesho rivuga ngo Mana ubu ntubona ko umutima wanjye uremerewe n'ibyaha, wambabariye ibyaha byanjye. Nabuze umuntu wavuga ati ariko se Mana ntureba ko mvuga nabi, wanyijije kuvuga nabi, wanyijije kubeshya se byibura. Nabasabaga Imana yatura ibyaha bye ngasaba Imana kumubabarira. Ndaguhakaniye. Kandi isengesho ryose ritagendanye no kubanza kwihana ubikuye ku mutima. Yesu niwe wabwiye abigishwa bati nujyana ituro ryawe, muri Matayo igice cya 6 yigisha abahiriwe kuva mu gice cya 5. Niwe yavuze ngo nujyana ituro ryawe ukagera ku gicaniro ukayeba ko hari umuntu ufite icyo mupfa, siga ituro ryawe ubanza ugeneye cyane rero mufitanye ikibazo ubone kugaruka utura ituro ryawe. Mu yandi magambo, reka abantu noneho bibigaragara, banza ugende niba ugiye gusenga ubanze utekereze neza niba ibyaha byawe kuko wabyatuye, kandi niba hari uwo mwarimu ufite icyo mupfa mugani wagikemuye. Wipfa kuvuga ngo reka nsenge. Gusenga ntabwo ari amagambo tubwira Imana. Banza wige ibyanditswe byera, ibyanditswe byera biguhishurira inenge yawe, uzana ayo makuru ashingiye mu byanditswe byera, ubwira Imana utumva dore wavugiye mu ijambo ryawe gutya, nanjye ndaje mbabarira Mwami Imana ibyaha byanjye. Mwami Imana wasezeranye ko uzaduha n'umutima muke, zana iryo sezerano ryishyuza Imana. Wasezeranye ko uzadukiza ibyaha byacu ibi n'ibi, ngwino byatura ukurikije uko bikuremereye, niba kuko bikuremereye. Nese niko bikomereye. Abantu babajwe n'ibintu byaha muri ubu buzima. Ariko Yesu igihe yigishaga abigishwa gusenga yatangiye ababwira ati muzajye musenga mwago muti data wa twese uri mu izina ryawe ryo. Imana yumvaga yifuza yuko, Yesu yumvaga yifuza yuko izina rya se ryakubaho mu mitima y'abana be. Niko bikiri na bugingo n'ubu. Ati kandi ubwami bwawe buze. Ubwami bwa data wa twese yifuzaga yuko bwaza bukinjira mu mitima y'abigishwa be, ari nako Imana ibyifuza ko uyu munsi w'ubwami ubwami bw'Imana bwahinduka ubwami bwacu mu isi, kandi bukaba ubwami bw'Imana mu mitima yacu. Bavandimwe banyu muzakomeza mu bisome ahangaha, ariko
ndagira ngo mbabwire ngo umurongo wa 8 umurongo wa 13 reka twihute, niho banditse ngo none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera bamumusabye. Umuntu wese uzi imbere y'Imana afite kwihana, afite kwatura, afite kwizera mu mutima, Imana ntabwo izarorera gusubiza iryo sengesho. Cyakoze ikibabaje nuko abenshi badashaka gusenga bashaka gukira icyaha. Abantu bashaka gusenga bashaka gusa nuko abandi basa, barashaka gusenga bashaka kugira ibyo abandi bafite. Mu gitabo cyitwa Abahirwa ni bande, kuri page 90 baranditse ngo isengesho ry'umwami ryatanzwe kabiri n'umukiza wacu. Bwa mbere ryabwiwe abantu benshi mu kibwiriza cyo ku musozi, ryongera kubwirwa abigishwa be bari ukwabo nyuma y'amezi runaka. Abigishwa bari bamaze igihe gito batari kumwe n'umwami wabo. Ubwo bari bagarutse nibwo basanze ahuze yihereranye n'Imana. Yakomeje gusenga aranguruye ijwi, asa nkaho atazi ko bamuri yakomeje gusenga aranguruye ijwi, asa nkaho atazi ko bamuri iruhande. Mu maso h'umukiza harabagiranishwaga n'ubwiza bwo mu ijuru. Yasaga n'uri imbere y'itagaragara, kandi mu magambo ye hari n'imbaraga nk'iy'umuntu uvugana n'Imana. Imitima y'abigishwa be bari bamuteze amatwi yarakabakabwe cyane. Babonaga ukuntu yamaraga amasaha menshi ari wenyine yihereranye na se. Yamaze iminsi akorera inteko nini y'abantu yabaga iniganira hari, kandi yerekana uburiganya bw'abigisha b'Abayuda. Iyo mihati yose yasigaga imumazemo intege, kugeza ubwo nyina na bene se n'abigishwa be babonaga yuko bishobora kumuhitana. Ariko igihe yabaga avuye mu masaha yo gusenga, yaherukaga imiruho y'uwo munsi, babonaga arebana amahoro, bikabagaragariza yuko agaruye ubuyanja. Ubwo yabaga amaranye amasaha n'Imana, ayo masaha n'Imana, nibwo yazaniraga abantu umucyo wo mu ijuru buri gitondo. Abigishwa be basanze yuko amasaha yo gusenga afitanye isano n'imbaraga y'amagambo ye n'imirimo ye. Ngiki cyo amasaha yo gusenga akwiye kutumarira. Niba ugira igihe cyo kumarana n'Imana, igihe umarana n'Imana nicyo gihe kizagaragaza umusaruro mu mibereho yawe. Amagambo n'imibereho yawe bizagaragaza uwo mu bantu wari we. Nuko bumvise gusenga kwe baratangara kandi bicisha bugufi. Ubwo yari amaze gusenga nibwo bamenye ubukene bwabo, maze baravuga bati databuja twigishe gusenga. Bavandimwe banjye, ntago nzi uburyo nababwira uburyo abantu benshi cyane bagiye babaho bakagura ibitabo bakagura n'ibindi, bagiye babisoma, ariko imitima yabo ikaba kure y'ibyo bifuza. Mu yandi magambo, bakifuza iby'isi, imitima yabo igahugira muri ibyo ngibyo, ariko kugira ngo bazamenye ko nubwo bafite ibitabo basomye, nubwo bafite ibihamya byinshi barondora, abandi bakaba ntabyo bafite, abandi bakamara igihe kirekire mu byumba by'amasengesho bafite ibintu runaka bararikiye no gusaba Imana. Ariko dufite ikibazo gikomeye cyane cyo kuba tutazi kujya imbere y'Imana, duciye bugufi, dufite imitima yifuza kugira isa Imana kandi mu by'ukuri gihamanyije n'iby'imitima yacu ishaka. Abantu benshi cyane bumva hari ibyo basaba Imana ariko bivuye mu bwenge bwabo, ariko imitima ikaba itabisobanukiwe. Dufite ubukene bukomeye mu kintu cyitwa gusenga. Ntago nzi ukuntu abasobanurira iki kintu, kandi niryo banga rikomeye cyane. Umuntu wese muri iyi minsi iheruka, umuntu wese muri urugamba turimo ruheruka, uyu munsi wano rushobora kuba warasomye ibitabo bitandukanye, ariko nkubwira ikintu gikomeye. Niba udafite ibanga rikomeye ryo kwihererana n'Imana we wenyine, ngo utindane n'Imana mu isengesho, uyitakire, uyiririre, uzana amasezerano mu ijambo ry'Imana ribwira uti wasezeranye ko uzaduha ubwenge, wasezeranye ko uzadusukira mwuka wera. Reka nkubwize ukuri, iyi minsi ni iminsi y'urujijo rukomeye, iyi minsi ni iminsi y'ishungura rikomeye, iyi minsi igiye gusiga umugabane munini cyane utazi kugundira Imana mu isengesho nk'uko byagendekeye Yakobo. Igiye gusigara mu majune, igiye kuyoberwa inzira, igiye kuyoberwa icyo yakora, igiye kurebera ku bandi, kandi bazakomeza urugendo itakare. Mu ntambara ikomeye page 435 hari amagambo agaragaza neza ibihe tugezemo. Hari amagambo agaragaza neza umurongo abana b'Imana bagiye kwinjiramo, kandi niba mufite amaso mukamwitegereza. Ntabwo turimo twinjira ahantu heza. Umwaka wa 2020 abantu batekereje ko ari umwaka
w'ibibazo, ari umwaka w'uburwayi bwa coronavirus, ariko byasoje atariko byenze nk'uko turimo kubona uyu munsi wa none. Twarababajwe, dushyirwa mu nzu, imirimo yamwe igenda isa nkaho ihazaharira, ubukungu bugenda butakara, si mu gihugu cyacu gusa ku isi hose. Ariko reka mbabaze, uyu munsi wa none birimo birakira cyangwa birimo biriyongera? Abapfu nibwo bagabanuka cyangwa nibwo biyongera? Abarwayi nibwo bagabanuka cyangwa nibwo biyongera? Ndagira ngo wite kuri aya magambo, ndagira ngo wige gusenga, ndagira ngo wige kugundira Imana. Igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere, none ubwo ibyiza biri imbere cyangwa ahubwo imbere yacu hari igihe cy'umubabaro n'agahinda. Kidusaba kugira kwizera gushobora kwihanganira intege nke, kuko ni ngombwa zizaboneka. Ibiduca intege birahari. Icya kabiri, gishobora kwihanganira kuzarira. Icya gatatu, n'inzara, kuko ntugire ngo niba amasaha y'akazi agenda agabanuka, niba isi irimo kugenda ikoma mu nkokora n'icyorezo cya coronavirus gihari, isi izagera ku rwego nayo imanika amaboko ivuga iti n'ibyo twafashishaga birarangiye. Niyo mpamvu batubwiye ngo bizasaba kwizera kubasha kwihanganira intege nke, kuzarira n'inzara, kwizera kutazacogora nubwo haza ibigeragezo biteye ubwoba. Niyo mpamvu buriya kubaho umuntu anyuranyije n'amahame y'iby'ijambo ry'Imana rimwigisha, kubaho umuntu hari umucyo na mukeya yirengagiza mu byanditswe byera, bizamusigaza ahantu ubwo atashobora kubasha kwikura. Igihe cy'imbabazi cyahawe abantu bose kugira ngo bitegure icyo gihe cy'akaga. Iminsi umaze y'umudendezo, iminsi umaze ucuruza ukunguka, iminsi umaze uhembwa buri kwezi, iminsi umaze ubasha kubona ibyo gutunga bihagije mu muryango, iminsi umaze widegembya kubera ko wagize amahirwe yo kubona ubushobozi muri ubu buzima cyangwa se ubwo ufite uko bungana kose. Kimwe cyo nuko Imana yaguhaye igihe gihagije ngo witegure icyo gihe cy'akaga tugiye kwinjiramo. Ntabwo nzi uyu munsi wa none imbaraga bigusanganye, ntabwo nzi uyu munsi wa none uruhande uherereyemo. Bamwe bameze nk'aho mu bwonko bacanganyikiwe, baribaza bati tugire dute? Abapastori bati nimuze mu nsengero dukomeze gahunda nk'ibisanzwe, abandi bati nyamuneka muramenye. Urumva uri buce mu ruhe ruhande? Amayira akabaye menshi, uraca mu yihe? Uraca mu yihe? Igihe cy'imbabazi cyahawe abantu bose kugira ngo bitegure icyo gihe cy'akaga. None ikibazo ni kimwe, twakigezemo ntabwo turakigeramo. Ngaho tanga igisubizo niba ubana n'Imana. Niba twarakigezemo kigusanze witeguye, kigusanze witwaye ute? Tutarakigeramo urumva kizaza ryari? Ndagira ngo ukurikire. Yakobo yatsinze kubera ko yihanganye, cyo ni kimwe, kandi agafata icyemezo kidakuka. Mu cyigisho cy'ubushize nigeze mabwira ngo nimukore amaso ku bantu, nimwiga ibyanditswe byera, mudashaka gushimwa n'abantu, mudashaka kugira ngo mubone ibyo muvuga. Umuntu wese yige yifuza komatana n'Imana, yige yifuza kugira ku guhinduka k'umutima, kuko tugiye kugera ahantu umuntu atabasha gutambutsa mugenzi we. Tugiye kugera ahantu umuntu wese agomba kuzaba yifatiye ku Uwiteka ubwe kandi ubutarekura. Intsinzi ye ni igihamya cy'imbaraga. Turimo turavuga kuri Yakobo. Intsinzi ye ni igihamya cy'imbaraga y'amasengesho ahoraho. Muri Luka 18 Yesu yigisha abigishwa kiriya kintu twabonye ngo nuko abigisha gusenga iteka kandi ntibagire gute, ntibarambirwe. Yakobo rero intsinzi ye baratubwiye ngo ni igihamya cy'amasengesho agira gute, ahoraho. Bakomeje batubwira ngo abazashikama mu masezerano y'Imana nka Yakobo kandi bakihangana nkawe bazatsinda nk'uko nawe yatsinze. Amen. Abadashaka kureka inarijye ngo bababarire imbere y'Imana, basenga ubudasiba kandi basaba umugisha babikuye ku mutima, ntabwo bazahabwa. Barandika ngo mbega ngo gukirana n'Imana biramenywa na bake. Ariko reka mbabaze, reka nkubaze niba ufite intekerezo zikora neza, muvandimwe nkubaze. Ariko uyu munsi wa none reka mvuge ngo mbere ya coronavirus, mbere yuko itangira kwaduka hirya no hino, aho uri ntabwo nzi igihe yahagereye. Abantu ko bahuriraga mu nsengero, bagahurira mu buyobozi bw'itorero, bagahurira mu manama,
bagahurira mu makorari, abantu ukabona bashyizemo kandi barakundanye. Muvandi, ubona baraje gupfa iki? Kumwe ajya mu rusengero undi ntajyayo, ibyo bintu byatuma abantu babipfa. Ese ubundi ko wambonye nza nanjye nkakubona uza, niba ntagarutse ibyo bintu bikubabaje iki? Komeza inzira watangiye kandi ntucike intege. Nanjye reka nkomeze iyo natangiye. Icyo nakubwira cyo ni kimwe, niba utarimo gusenga nka Yakobo, niba utagundira Imana mu masengesho no mu masezerano yatangiye mu ijambo ryayo, haraza guca uwambaye. Ndakwinginze kurikira aya magambo, mbega ngo gukirana n'Imana biramenywa na bake. Uyu munsi none abantu bameze nk'abarimo kwitana ba mwana, ngo wenda ngo wasanga bariya ngo cyangwa bariya, bamwe bati bariya baraguye, abandi bati bariya baraguye, ngo wumva ari bande baguye. Wumva imibereho ubaho uyu munsi none, wumva ihamanya n'ibyanditswe, wumva ari umwuka w'Imana ukuyoboye. Ibyanditswe byera ubigenzuje imibereho yawe, urasanga Imana irimo kukwemera ko ibintu urimo ari ukuri. Ni bake bigeze kwegurira Imana imitima yabo, bafite ibyifuzo bibatsika kugeza ubwo imbaraga zibashiramo. Aya magambo ndayasubiramo. Ni bake bigeze kwegurira Imana imitima yabo, bafite ibyifuzo bibatsika kugeza ubwo imbaraga zibashiramo. Igihe imiraba y'ubwihebe itabonerwa ururimi rwo kuyisobanura, isuma yisuka ku muntu usenga Imana, mbega ukwizera kwa bake gusa ngo kuraba ariko gukomeza gushikama mu masezerano y'Imana. Kwizera kwa bake gusa niko kubasha gukomeza gushikama mu masezerano y'Imana. Buriya umuntu twabonye witwa Nehemiya, iyo mwamubwira ati ibyo bintu murebaho ni ibiki, kuko yarazi neza ko ibyo bintu bihanirwa kandi igihano byatangirwaga kuzana imbere y'umwami w'ubabara ari igihano cyo gupfa, hari igihe ari gutentebuka bigasoza agiye no kwicwa, ariko kubera ko yari amaze igihe gihagije abisengera kandi mu mutima we nta buryarya abanje kwatura ibyaha bye byose, azi neza ko nta kimana yo mu ijuru imushinja, yabyatuye kandi yizeye ko yabibabariwe imbere y'umwami. Yumvaga uwo mwami utaruta umwami wo mu ijuru ntacyo ashobora kumutwara, kandi byasoje ntacyo amutwaye, ahubwo byasoje Imana imukoresheje, atanga ibikeneye byose. Umuntu w'Imana abona ibyo yari akeneye, agiye Yerusalemu ajya gusana umurwa w'Imana. Muri iki gihe aya magambo yiteho ndakwinginze, muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse bari mu kaga gakomeye ko gutsindwa n'ibishuko bya Satani hamwe n'iteka ryo gucecekesha umutima nama. Ndagira ngo ijambo risubiremo uritekereze neza, urebe niba ibintu uri gusobanukirwa ibyo ari byo. Baratubwiye ngo muri iki gihe, se amagambo ni ubwa mbere yasomewe cyangwa ni ubwa mbere yasomye? Uze kumva niba afite imbaraga zingana n'izo uyu munsi afite. Muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse baratubwiye ngo bari mu kaga gakomeye ko gutsindwa n'ibishuko bya Satani. Icyo ni ikintu kimwe. Abafite kwizera kudakomeye, abafite kwizera kudashyitse bari gutsindwa bwa mbere n'ibishuko bya Satani. Bwa kabiri, iki kintu mbwiye niba urigeze uyitekereza, bwa kabiri hamwe n'iteka ryo gucecekesha umutima nama. Kankubaze muvandi, iri teka ryaciwe nande? Ryashyizweho ryari? Ryatangiye gukora ryari? Ese rikora rite mu bari uyu munsi none bava ko bategereje kuza kwa Yesu? Ngaho genzura kwizera kwawe, genzura amasengesho yawe, genzura igihe umara imbere y'Imana. Muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse bari mu kaga kagize gute? Gakomeye. Bwa mbere barimo baratsindwa n'ibishuko bya Satani, ariko bwa kabiri barimo baragira gute? Barimo baratsindwa n'iteka ryo gucecekesha umutima nama. Ririmo rirakora rite? Bitekereze neza. Iteka ryo gucecekesha umutima nama. Iki kintu kirakomeye, reka wumve. Ndetse nubwo bakwihanganira ikigeragezo, bazashengurwa n'umubabaro ukomeye n'agahinda muri icyo gihe cy'akaga, kuko batigeze bimenyereza kwiringira Imana. Amasomo yo kwizera basuzuguye bazategekwa kwiga ku gahato muri icyo gihe cy'umubabaro batakibishobora. Icyo gihe, iki ni cyo gihe. Hejuru atubwiye ko muri iki gihe, hasi aratubwiye ngo iki ni cyo gihe dukwiriye kwimenyereza ubwacu kugenzura amasezerano y'Imana.
abamarayika bandika isengesho ryose risenga mu mwete kandi ritaryarya. Ibyaba byiza muri iki gihe ni uko twakwitandukanya n'ibyo turarikira kuruta gutandukana n'Imana. Ni byiza kuba umutindi nyakujya, kwizinukwa ariko ukemerwa n'Imana, kuruta ubukire, icyubahiro, kuba inziramuze no kugira inshuti nyinshi udafite umushyikirano n'Imana. Dukwiriye gufata igihe gihagije cyo gusenga. Nitwemerera ubwenge bwacu guhugira mu binezeza by'isi tukirengagiza gusenga, hari igihe Imana yabona ko ari ngoma kutwambura ibyo bigirwamana by'izahabu, amazu cyangwa imirima irumbuka. Igihe cy'amakuba atigeze kubaho kiradusatiriye. Dukeneye kuba dufite indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu, ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. Dukwiye kuba dufite imibereho itari nk'iyo dufite ubu, ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. None muvandi, niba turi mu gihe gikomeye, igihe abantu barimo gutsindwa n'ibigeragezo n'ibishuko bya Satani, icya kabiri igihe abantu barimo bagwa mu mitego y'iteka ryo gucecekesha umutimanama, isuzumisha ibyanditswe, isuzumisha umurongo uriho. Urasanga uyu munsi wa none uri kuwuhe murongo? Ibishuko bya Satani ntabwo birimo kugutsinda? Ese ntabwo waba waraguye mu mutego wo gutsindwa n'iteka ryo gucecekesha umutimanama ririmo rikora ubutaruhuka hirya no hino mu isi? Icyo kintu gitekereze neza. Mu gitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze hari amagambo ngiye kubasomera, amagambo avuga ngo paje 78, ngo inshuro nyinshi nagiye nerekwa ko abana b'Uwiteka basuzugura isengesho, ariko by'umwihariko isengesho ryo mu rwiherero, kandi ibyo barabikora cyane ku buryo benshi badakoresha uko kwizera, nyamara ari amahirwe n'inshingano bari bafite yo kugukoresha. Paje 79 barandika ngo tugomba kuba mu masengesho mu rwiherero cyane. Kristo ni umuzabibu, namwe mukaba amashami. Niba mushaka gukura no kwera imbuto, tugomba guhora dukura ibidutunga mu muzabibu muzima, kuko dutandukanye nawe nta mbaraga twagira. Nabajije umumarayika impamvu muri Isiraheli nta byiringiro n'imbaraga bikiharangwa. Yaransubije ati, murekure ukuboko k'Uwiteka vuba, mukomeze kugira umwete, mwohereza amasengesho yanyu ku ntebe ya cyami y'Imana, kandi kubwo kwizera gushikamye mugundire. Amasezerano yayo n'ay'ukuri, mwizere ko mubonye ibyo musaba kandi muzabibona. Ubwenge bwanjye bwerekejwe kuri Eliya. Ndagira ngo bavane mu bwenge bwanyu namwe bwerekezweyo. Mwumve ikintu cyantangaje kandi nshimira Imana. Ubwenge bwanjye bwerekejwe kuri Eliya, yagiraga ibyo yifuza nkatwe, nk'uko natwe bitubaho. Yagiraga ibyo yifuza nk'uko natwe bitubaho, kandi yasengaga ashyizeho umwete. Inde? Eliya. Mvuga ko batubwiye ukwizera kwe kwihanganiraga ibigeragezo. Yasengeye imbere y'Uwiteka inshuro 7, maze amaherezo haboneka agacu. Amen. Eliya yasengeye imbere y'Uwiteka inshuro 7. Muzabisoma mu Rwambere rw'Abami igice cyaho cya 18. Igice cya 18 kuva ku murongo wa 41 kumanuka. Muzabona igihe yaramaze kwica abahanuzi b'Abari, igihe yagenda akabwira Ahabu ati, itegure igare ryawe, imvura igiye kugwa. Nta kimenyetso na kimwe yarabonye. Yaragiye ajya hano ku mpinga y'umusozi, akoresha bamwe ubwo ijambo ry'Imana ritubwira ku buryo bwo gusenga ari ugupfukama tugasenga Imana. We yaragiye yubika umutwe mu maguru, atangira kwingingisha Imana umutima we, arasenga. Abwira umugaragu ati, genda urebe niba nta gacu kagaragara iburasirazuba. Aragaruka aramubwira ati, ntako mbonye. Eliya arasenga, arakomeza arasenga, ntiyavuga ati wenda reka ngende ndakomeza ngeze iwanjye. Arakomeza guba imbere y'Imana aringinga, aratitiriza. Asubizayo umugaragu ati, subirayo urebe. Agira bwa gatatu aragaruka aramubwira ati, ntacyo mbonye. Arakomeza arasenga ntiyerekura. Umugaragu avuye bwa gatatu ati, ntacyo mbonye. Eliya aramubwira ati, ongera usubirayo. Ntiyamubwira gusubirayo. Eliya atabanje gufata ibihe bihagije byo gukomeza gusenga no kwingingisha Imana umutima we, ngo Imana. Ntabwo Eliya, mbabwira ikintu gikomeye bavandimwe, yasengaga Imana ameze nk'uwikiza. Ntabwo Eliya yasengaga Imana adashingiye ku byo Imana yavuze. Imana hari isezerano yari yaratanze.
abahanuzi b'Abali bari bamaze gupfa, kandi Imana imyaka 3 n'igice yari yaravuze yari imaze kurangira. Ikibazo cy'icyaha mu Isiraheli cyari kimaze kubonerwa insinzi. Ku bw'izo mpamvu Eliya yari afite icyo yitwaza igihe yingingaga Imana atarekura. Yaravuga ati Imana, nk'uko wabivuze mu ijambo ryawe ntabwo ndi burekure, sohoza ibyo wavuze. Niba uzi neza ko ibyo Imana yavugiye mu ijambo ryawe bihagazeho n'umutima wawe wose, ubanje kwatura ibyaha byawe no kwihana by'ukuri, gundira Imana. Eliya yarasenze inshuro 5 zirashira, inshuro 3 zirashira, umugaragaraza aramubwira ati rwose nta kimenyetso. Eliya ngo ntiyacika intege, arakomeza arasenga. Amen. Dukeneye kuba imbere y'Imana mu isengesho kugeza ubwo ibyifuzo byacu byose Imana ibona ko ibyo bintu iramutse itabisubije umutima waturika. Uriya nkunda umuntu bita Mariya. Mariya niyo wagiye kumva Yesu asanze ntawe ukirimo, aravuga ati simva ha wenda nuko byagenda bite. Aho kuko Yesu yarazi umutima wa Mariya ko uri bushwanyukira aho ngo natamubona, nawe yanze kujya mu ijuru kwiyereka se Mariya ataramubona. Yesu akimara kumwiyereka ati winkoraho, arazamuka ajya mu ijuru, ariko Mariya amenya ko umwami we yamubonye. Umva umutima Imana ishaka, umutima udafite uburyarya, umutima udafite uburyarya. Bavandimwe banjye, dukeneye cyane kuba imbere y'Imana nta buryarya na bukeya dufite. Dukeneye gukoresha uburyo rukubi bwo gusenga. Ngiye gusoma amasomo 2 cyangwa se ahantu 2 dusoze icyigisho cyacu. Ahambere dusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cya 22 umurongo wa 39, aho batubwira ngo Yesu asengana umubabaro. Arasohoka ajya ku musozi wa Elayono nk'uko yamenyereye, abigishwa baramukurikira. Ageze arababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Yesu yarageze hafi y'umunsi w'uheruka, Yesu yarari hafi kubambwa. Aha hantu niho yavuye. Akimara gusenga bahita bamufata, urugendo rwo kujya inyabihanga kubambirwa abanyabyaha rurasohora. Natwe tugeze mu gihe cy'akaga. Reka mbabwize ukuri, twageze mu gihe gusubira inyuma bidashoboka. Hari ibintu nubwo wavuga uti navukiye iki ni handi waraje, nubwo wavuga uti ibintu by'ukiritso nabigiragamo iki ni handi, kubikomeza burundu bishobora kunanira, kubihagarika burundu bishobora kunanira. Icyo nakubwira ni kimwe, masha kamwe jyimbere wihana ibyaha byawe kandi wemere gukurikira Imana. Reka nkubwire ngo intsinzi Yesu yakoresheje mu rugendo rwe ruheruka yabaye gusenga no kwiringira se. Natwe reka dusenge kandi twiringire Data wa twese. Niryo banga risigaye dushobora gukoresha. Iga ushishikare wige, ariko nuramuka wize ariko udafite gusenga kwimbitse, kudafite uburyarya imbere y'Imana, hari ibintu bizakuyobera muri iyi minsi imeze nk'urujijo, usigare kandi atari ko bitekerezaga. Arasohoka ajya ku musozi wa Elayono nk'uko yamenyereye, abigishwa be baramukurikira. Ageze yarababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Atandukana nabo umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye, arapfukama arasenga ati Data, nubishaka unenze iki gikombe, ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera, amwongerera imbaraga kuko yarababaye bikabije, asenga cyane, n'ibyo yabyo byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be, asanga basinzirijwe n'agahinda. Arababaza ati ikibasinzirije ni iki? Nimubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Tubona muri iki gice amateka akomeye cyane y'igihe Yesu yarageze mu mubabaro ukomeye mu mutima we, umubabaro umushengura, umubabaro wari umuremereye ku buryo yari akeneye ubundi butabazi, kugeza ubwo yiyambaje umwana w'umuntu ngo arebe ko yamufasha mu masengesho kugira ngo uburemere bw'umutima yari afite ahari yumve ko bwamugabanukira. Ariko nk'uko yamaze kubwira abigishwa bati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya, yarongeye asubira inyuma, asubira aho yari apfukamye, akomeza gusenga. Amaze gukomeza gusenga yinginga Data wa twese, agira ubwo bwira ati ariko byeye kuba uko nshaka. Ati Imana, niba bishoboka iki gikombe ukindenze. Ariko ntabwo Imana agomba kukimurenza kandi cyo cyamuzanye, ahubwo byari ngoma akakinyweraho. Bavandimwe banjye, iminsi y'akaga tugezemo ni ngoma ko tuyinyuramo. Ni ngombwa yuko itorero rigomba kuzakurwa muri iyi si rigaragaje neza yuko ryatsinze Satani, ryatsinze icyaha, ryatsinze isi. Ni ngombwa yuko inyamaswa, umuntu wazuye ibinyoma bigomba gufatanyiriza hamwe
bigakora ibishoboka byose kugira ngo birenganye kandi bibabaze umuntu w'Imana, ariko birakwiriye ko umuntu w'Imana kubana n'Imana mu masengesho no kwiga ibyanditswe byera agomba gutsinda nk'uko Yesu yatsinze. Kababwira ikintu gikomeye, uru rugamba ruheruka kuri Yesu rwaramukomereye cyane kugeza ubwo aho yari apfukamye yabiraga ibyuya bivanze n'amaraso. Byageze ubwo ibiti byari muri ishyamba ry'Getsemani bibona umubabaro uwabiremye afite, bitangira kwikamura nk'uko mu gitabo cy'ibifuzwa bihe byose bavuze, kugira ngo bimujojoberezeho birebe ko byamugabanyiriza uburibwe yari afite. Nimwumva ngo igihe cy'akaga kiri imbere yacu, ntimukabyumve nk'ibintu by'amagambo. Ibintu bigomba gukomera cyane kugeza ubwo umuntu avuga ati ariko se ubundi ibintu nabijyagamo nshaka iki, kandi kuvamo bidashoboka. Ariko nkubwiza ukuri, Imana yabonye umubabaro wa Yesu. Imana yitaye ku gushengurwa umutima kwa Yesu, kuko yasengaga adafite uburyarya, kuko yasengaga adafite icyaha, kuko yasengaga yaritandukanyije n'ikibi cyose. Imana yohereje abamarayika bayo baza kumuramira, nk'uko ari isezerano ryayo ko izohereza abamarayika bayo bakaza gufasha abana b'Imana muri iki gihe kaga turimo tugenda twinjizamo, kandi turimo tugenda dusatira cyane. Twamaze gukandagiza n'ibirenge nubwo bitaramara gukara nk'uko tubitekereza, ariko gukara kwabyo bituri imbere. Dusoma ku murongo 43 ngo marayika uvuye mu ijoro aramubonekera, amwongerera imbaraga kuko yarababaye bikabije, asenga cyane, n'ibyuya bye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Ariko ahantu urahumva, kugeza ubwo umuntu asenga ibyuya bimusohokamo bikaba bitonyanga bimeze nk'amaraso, ku mpamvu z'umubabaro w'umutima bikagaragarira ku mubiri. Bavandimwe banjye, ntabwo gusobanura igihe turimo twinjiramo bishobora korohera umuntu keretse umwuka w'Imana aramutse agusobanurira neza ibi bintu. Kugeza ubwo gufata ibyanditswe ngo yigeyo isa nkaho bitagishoboka, hakoreshwa irindi banga, hakoreshwa ubundi buryo. Reka nkubwire ikintu gikomeye ukwiye gutekereza, nuko igihe Yesu yari ari muri ibi bihe bimeze bitya, igihe yasengaga ibyuya bikamuvamo bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso, abo yari yiyambaje ngo babane nawe, abo yumvaga bashobora kuba bari imbere y'Imana barimo kumufasha gusenga, ushobora kuba biringiye ko hari umuntu, yaba umuvandimwe wawe, yaba mama wawe cyangwa papa wawe, yaba mushiki wawe cyangwa umugabo wawe, yaba umugore wawe cyangwa mwene wanyu, ushobora kwibwira yuko mufatanyije muri bihe byo gusenga. Menya ibyawe nawe bamenye ibyabo, kwiringira kuri kumwe n'akana ka mu bihe byo gusenga aho uba wibeshye cyane. Umuntu wese yahamagawe ukwe acungurwa ukwe, ni nayo mpamvu umuntu wese azarokorwa ukwe, umuntu azabana n'Imana ukwe. Umva nkusomere ku murongo wa 45 uko byagenze. Yesu akimara gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be, marayika yaramaze kumwongerera imbaraga. Ubu hari ibintu umuntu adashobora gusobanurira undi uyu munsi wa none. Hari uburyo uyu munsi wa none abantu bashobora kwibwira ko muri kumwe mu rugendo, hashobora kwibwira ko muri kumwe mu nzira ijya mu ijuru. Ikizakumenyesha ko mutari kumwe ni icyamenyesheje Yesu ko yari yasize yibwiye ko bari kumwe mu masengesho batari kumwe. Nubwo yari Imana atibeshyaga, yarazi neza ko basinziriye, ariko ushobora kwibeshya ko abantu muri kumwe mu rugendo rujya mu ijuru, ukazabwirwa yuko mutari muri kumwe igihe ibintu bizaba bimaze gukomera. Umuntu wese yamaze kugaragaza uruhande aherereyemo, ni vuba cyane. Amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be, asanga basinzirijwe n'agahinda. Arababaza ati ikibasinzirije ni iki? Nimubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Umva nkubwire inshuti yanjye, ntabwo mbizi niba uyu munsi wa none waba udasinziriye, ntabwo mbizi niba uyu munsi wa none urimo kubona amakuru birimo kubaho. Nagira ngo nkubwire ngo twinjiye mu gihe gusubira inyuma bidashoboka, twinjiye mu gihe bigomba gusoza Kristo aje gutabara ubwoko bwe, twinjiye mu gihe isi ndetse na Satani bahagurikirwa kubw'Imana kugira ngo bawurimbure. Twinjiye mu gihe uko byagenda kose nta kisi yakora ngo ibi bihe bisubire inyuma. Ni mpaka kuza kwa Yesu. Inama nakugira, injira mu rugamba, fata intwaro urwane, iyambaza Uwiteka. Uwe bohereje marayika agatabara Yesu, yiteguye kohereza marayika wo kurengera. Kandi mu gitabo cy'ubutumwa ku basore niho banditse ngo agena abamarayika bo kubana natwe mu masengesho, hakurikijwe inzara n'inyota dufite, hakurikijwe ubukene dufite bwo kumva twatabarwa n'Imana. Yesu abo yariringiye yasanze basinziriye, Yesu abo yariringiye yasanze batabyitayeho. Wigira umwana w'umuntu wiringira, wigira umuyobozi runaka ushyiraho ibyiringiro byawe. Hanga amaso Yesu wenyine, niwe mukuru w'itorero mukuru, niwe wagutabara bikemera, niwe wareba intimba zawe akaziha agaciro, niwe wakongerera imbaraga bigashoboka. Nkubwire muvandimwe wanjye, kura amaso ko utekereza ko muri kumwe mu rugendo, wikwibwira ko mufatanyije
we hanga amaso Kristo, nugira amahirwe uzumva uvuga intera imwe n'iyawe usange muri kumwe, ariko icyo nakubwira ni kimwe: kura ibyiringiro byawe ku bantu. Ndashaka gusomera amagambo akomeye aha ngaha ari mu gatabo k'Umugenzi kuri page ya 66, amagambo Yohani Bunyani yanditse agaragaza urugendo rw'umukristo, uko uyu mukristo igihe yarageze mu gikombe cyitwa igikombe cy'igicucu cy'urupfu ukuntu byamugendekeye. Mbibutsaho gatoya, avuye mu gikombe cyitwa icyamucisha bugufi. Muri icyo gikombe cyamucisha bugufi yahuriye n'uwitwa Apoloni. Apoloni igihe yari atangiye kumwataka, yakuye inkota ahangana nawe, agera ubwo ayimukubita. Apoloni yumvisha akomerekejwe cyane, amaze kwitura hasi arabaduka arirukanka, inkota nk'ijambo ry'Imana iratsinda. Ariko nkubwira ikindi kintu gikomeye, yakomeje imbere yinjira mu gikombe cyitwa icy'igicucu cy'urupfu. Igicucu cy'urupfu, wakubwira igihe tugezemo. Tugeze mu gihe gisa n'iki ngiki. Umva uko byagenze. Acinjira mu cyo gikombe yahuriye n'abagabo, abagabo bari barimo kimirana basubira inyuma. Igihe baganiraga iby'impamvu basubira inyuma, bati nuko utaza akaga kari imbere, twebwe ntabwo dushobora gukomeza. Wakubwira ingamba isi ifite ku bwoko bw'Imana, ukamenya ibintu bigiye kubabaho. Uzi ubwenge waba usubira inyuma hakiri kare, ariko ubwenge bw'isi, ariko ufite ubwenge bw'Imana wo kubaho Uwiteka ari wowe kandi kuva mu byaka ariho kwijuka. Shikama, kenyera ukomeze, jya imbere Uwiteka ari kumwe nawe. Baranditse ngo baragenda, Mukristo akomeza inzira agifite inkota mu ntoki, kuko yibwiraga yuko uko yatsindishije Apoloni inkota ari nakazirwanishaho inkota mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Kuko hari yatekereza ko hari icyamuterera mu nzira. Ndota yuko iburyo bw'inzira hari uruhavu rufite umuhato muremure cyane, iburyo rurangije igikombe cyose. Uru ruhavu ruri mu nzira ijya mu ijuru, naho warucikira, kandi tugeze mu gihe rugomba kugaragaza gukora kwarwo. Icya kabiri, urwo ruhavu ni rw'impumyi zirandase izindi zijya zigwamo iteka ryose zikarurimbukiramo. Ndagira ngo uzasome mu gatabo kitwa inyandiko z'ibanze, uzasomamo igice kivuga ngo impumyi zirandase izindi impumyi, uburyo iteka zijya zishaka kuyobora abantu kandi zikabayobora nk'uko nazo ziteye. Mu yandi magambo, zigashaka kubagenza nk'uko nazo zigenza. Nusoma iby'izi impumyi zirandase izindi impumyi, batubwiye ngo zijya zigwa muri uru ruhavu iteka zikarurimbukiramo. Uwakubwiraho amagana n'amagana y'abantu bari mu isi, bayobejwe n'abayobozi batandukanye mu madini ataramwe, bazi neza icyo bakora, bashaka inyungu z'ibigaragara inyuma, bifuza amafaranga babakuraho cyangwa ubundi buyoboke n'icyubahiro, ariko badashobora kubatungira agatoki mu ijambo ry'Imana ngo wabwire ngo uyu murongo w'ibintu mwizeye ntabwo ari wo. Nta kabuza utabinyura ugushuye ngo uhange amaso ibyanditswe byera, wimenyere icyo Uwiteka yavuze kandi ukigenderemo, uzarimbukiramo nk'uko nawe abayobozi ariko bizabagendekera. Igihe ibyago birindwi by'imperuka bizaba biteye, abantu bose bamaze kumenya neza ko bibeshye, bamaze kumenya ko abayobozi biringiye badashobora kubahesha agakiza, bazataka bavuza induru, ariko bazanafata abayobozi bashishimure bati kuki mutatubwije ukuri. Utarashishimura abantu, shishimura umutima wawe, yoboka iki byanditswe byera bikubwira. Ndakomeza. Kandi ibumoso hari isayo mbi cyane, uguyemo naho yaba ari umunyangeso nziza. Uruhavu rwari ibumoso rwari rurimo isayo iteye ubwoba. Uyigezemo nubwo yaba ari umunyangeso nziza ati ntabona hashinga ibirenge. Iyo sayo niyo umwami Dawidi yaguyemo kera, iba yaramuhotoye, iyaba ibi bishobora itaramusayuye. Tubisoma muri Zaburi 69 ku murongo wa 14 na Zaburi 40 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 2. Iyo nzira ica hagati y'ibyo byago byombi yari ifunganye cyane, nkuko tubisoma mu Matayo igice cya 7 kuva ku murongo wa 13. Yari ifunganye cyane. Nicyo cyatumye Mukristo aboneramo ibimurushya. Muri uwo mwijima, iyo yashaka kutagwa mu ruhavu rw'uruhande rumwe, yabaga bugufi bwo kugwa mu isayo yo ku rundi ruhande, kandi yashakaga kutagwa mu isayo yirindaga cyane kugwa mu ruhavu. Nuko agenda yomboka atyo, numva asuhuza umutima cyane, kuko ako kaga mvuze atari ko konyine, ariko kandi umwijima wahishaga inzira. Nicyo cyatumye iyo yashinguraga ikirenge atamenyaga aho agiye kugishinga cyangwa icyo agiye gukandagira. Reka mbabwire muvandimwe, tugeze mu gihe cy'umwijima w'ikidakorwaho.
tugeze mu gihe cy'umwijima w'icuraburindi, tugeze mu gihe umuntu yibaza ngo ese ntambuke, ngo ese nce hehe. Bijya bintangaza aho umuntu akubwira ati ariko se ubundi kuko dukomeze tujye mu rusengero, unabwira ati ariko se ubundi tubireke. Ariko se uragisha abantu inama Uwiteka ahari wamugishije inama y'icyo wakora mu kwizera kwawe? Umuntu utaragize ibyanditswe byera umurinzi w'ubwonko bwe. Umunyezaburi ati nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ndakubwiza ukuri tugeze mu gihe cy'umwijima umuntu atamenya aho abasha gukandagiza ikirere, keretse abafite ubuyobozi bw'Imana mu mitima yabo nibo bari icyo bakora mu gihe nk'iki. Abandi barakomeza barindagirira mu mwijima nk'uko byagendekeye uyu mugabo. Hagati y'icyo gikombe mbona umurwa w'Igihenomu nawo uri bugufi bw'inzira. Umurwa w'Igihenomu wari bugufi bw'iyo nzira ijya mu ijuru, aho hari isayo ku ruhande rumwe n'uruhavu ku rundi ruhande. Hafi y'iyo nzira hari umurwa w'Igihenomu. Umukristo aribwira ati noneho ndagira nte? Kandi kenshi umuriro n'umwotsi byinshi cyane byavanagamo n'ibishashi n'urusaku rubi ruteye ubwoba, ibyo mukristo atakwirengeresha inkota. Ibyavaga muri uwo murwa w'Igihenomu ntabwo byashobokaga yuko mukristo yabyirengesha iki? Inkota. Ntabwo mu yandi magambo ibyanditswe byera uwo mwanya byari biwufitemo. Mu yandi magambo ntabwo byari bigifite umwanya wo gukora muri icyo gihe. Hari ikindi cyari gikenewe. Nk'uko yirengesheje kuri Apolo, nicyo cyatumye asubiza inkota mu rwubati, yenda intwaro yindi yitwa uburyo bwose bwo gusenga. Amena. Hari igihe biba ngombwa yuko umwijima ucura mu bwongo, umuntu akaba atagifata ibyanditswe byera ngo asome kandi yumve icyo Imana imubwira. Umuntu akaba atagifata umwanya ngo afate igitabo runaka yige kandi yumva asobanukirwa. Umwijima ugapfukirana, ariko umuntu akumva adashaka kurekura Imana. Baranditse mu gitabo cyitwa inyandiko z'ibanze, ngicyo gihe cy'umwijima, ngicyo gihe wumva udafite kwizera, ngicyo gihe wumva ibicu byakingirije ikirere utabasha gusabana n'Imana. Ngo abantu benshi bagiye bibwira yuko bafite kwizera igihe bahawe Mwuka Wera, ngo ariko icyo gihe ntabwo baba bafite kwizera, ngo ahubwo baba bakeneye kwizera cya gihe igicu cyabuditse hejuru y'imitima yabo, bakumva batabasha gusabana n'iri mu ijuru. Ngo icyo gihe niho kwizera kuba gufite umwanya mwiza wo gukora. Bakwiye kwizera ko nubwo bimeze bityo bagomba gukomeza kubana n'Imana kandi Imana iri kumwe nabo. Mukristo amaze kugera muri iki gihe yashubije inkota mu rwubati, atangira gukoresha iyindi ntwaro, irindi banga rikomeye nk'uko twabibonye, ibanga rikomeye ridufasha kunoza umusabano dufitanye n'Imana, ibanga ryo gusenga. Ngo yakoresheje intwaro yindi yitwa uburyo bwose bwo kugira gute? Bwo gusenga. Mu Efeso 6 umurongo wa 18 baratubwiye ngo, amagambo yanditse mu Efeso 6 umurongo wa 18 baranditse ngo musengeshe umwuka iteka. Amena. Mu buryo bwose bwo gusenga ndetse no kwinginga, kandi kubw'ibyo byose mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. None iri banga ryo gusengesha umwuka iteka, none iri banga ryo gusenga no kwinginga turaryinjiramo dute? Turarikora gute kugira ngo tubashe gukora ibyo Umukiza yatubwiye kandi ngo tubashe guhagarara dushikamye muri ibi bihe bibi? Tugiye gusoma amagambo yanditse mu gitabo cyitwa Amahame 95 yo gutsindishirwa n'ubuntu bwo kwizera. Kuri page yaho ya 95 amagambo avuga ngo kumenya uko ibintu bikorwa ni ingenzi. Ushobora kumva ngo gusenga ariko ntumenye nuko ibintu bigenda. Kumenya uko ibintu bikorwa ni ingenzi. Turasoma kuri page 83 95 ntabwo turahaza. Kumenya uko ibintu bikorwa ni ingenzi, ariko ikirushijeho kuba ingirakamaro ni ugusogongera kucyo ubwo buryo butugezaho ndetse tukabigira imibereho yacu. Biroroshye gusoma uburyo bwiza bwo gukora ibintu, ariko ni wewe wenyine wifatira icyemezo cyo kugerageza kubishyira mu bikorwa. Gusoma uko ibintu byagenda, kubwirizwa uko ibintu byagenda ni ikintu kimwe, no kubishyira mu bikorwa ni ikindi. Mbese hari uburyo buhari bwatuma tugira umubano na Kristo? Dore bumwe mu buryo bwabereye benshi bwiza. Baratubwiye ngo fata igihe wiherereye buri gitondo, buri munsi, ushaka Yesu mu ijambo rye kandi usenga. Haleluya. Ibintu birindwi tugiye gusesengura tugasoza icyigisho cyacu. Icyambere,
banza wumve yuko hari ibintu Imana itakora nawe uramutse udakoze ibyo ugomba gukora. Ntabwo Imana izafata igihe mu mwanya wawe, icyo ngicyo gihanagure mu bwonko. Ni wowe ubwawe ugomba gufata igihe kandi ugomba kugifata. Niba igihe cyo gushaka ibitunga umubiri, ugomba no gufata igihe cyo gushaka ibitunga ubugingo. Ugomba gushaka ikigomba gutuma ubugingo bwawe bubonezwa n'Imana. Boneka imbere y'Imana, ibisigaye Imana izabikora. Fata igihe. Baratubwiye ahangaha ngo umubano ntuza mu kanya gato. Muri iki gihe abantu benshi bakunda kuvuga ko guhitamo igihe cyiza kuruta uko wafata igihe kinini, nyamara nubwo cyaba cyiza gite, hari ubwo utabasha kwakira cyangwa ngo utange ibikwiriye iyo kirushijeho kuba gito cyane. Reka nkubwize ukuri, niba umugabo ukaba warashatse, ntabwo umukobwa washatse byagutwaye igihe gito cyane kugira ngo urutinda gukunze mwino tubane. Hari igihe byagutwaye, hari imbaraga byagutwaye, hari amafaranga byagutwaye, hari abantu waruhije. Niba byaragutwaye gushaka umwana w'umuntu, bizagutwara igihe kingana gute kugira ngo ufate igihe gihagije cyo kunoza umubano wawe ugirana na Yesu? Niba warize imyaka runaka sinzi amashuri wize, urumva waragiye umunsi umwe ukagarukana impamyabumenyi zose ufite? Niba uri umuhinzi wagiye mu murima urahinga, uranasarura, utahana ibiribwa. Niba uri umucuruzi waragiye ushinga iduka umunsi umwe, amafaranga na miliyoni utunze urabibona. Batubwiye ngo fata igihe. Niba waratanze igihe mu by'isi, nutagitanga mu by'Imana, ntabwo Bibiliya izakwigisha utayihaye igihe. Ntabwo ushobora utafashe igihe cyo gusenga, hari igihe utabona ku Mana kuko nayo itakubonye ngo ikorere ibyo ugomba kugukorera. Fata igihe kandi wikigira gitoya. Uko urushaho kukigira gitoya, niko nayo ibyo wakira ari bikeya ugereranyije n'ibyo Imana yagomba kuguha wayihaye igihe gihagije. Icya kabiri, icyo gihe ugifate gute? Wiherereye. Iyo ni ingingo ya kabiri. Wiherereye. Gushyikirana imbona nkubone nibyo bishimangira umubano. Amena. Buriya ntabwo wamwira yuko ushobora gushyikirana n'umuntu mutagize umwanya wo kubonana. Gushyikirana imbona nkubone nibyo bifite agaciro kandi bishimangira umubano. Ibyo tuzi ko ari ukuri nko mu gushyingiranwa, mu muryango ndetse no mu bucuti. Burya rero no ku Mana niko bimeze. Niba gushyikirana mu bantu no mu isi ariko bigenda kandi bikagira umusaruro bitanga, ku Mana ni ngombwa ko tugira igihe gihagije cyo kwihererana, tugafata igihe kandi tukiherera. Icya gatatu, wikumva kuzava ngo saa sita ninjya muri pose, ngo uyu munsi nimba guhinga, ngo uyu munsi runaka nimba gucuruza. Oya, ingingo ya gatatu iratubwira ngo mu gitondo. Amen. Duhamagarirwa kugira Imana nyambere. Dukwiriye kumenyera gutangirana umunsi nayo aho kuyiha umunota wa nyuma mbere yuko tujya kuryama. Ntabwo ukwiye kwibwira yuko Imana ari igomba kuza guhabwa umunota w'umunaniro ngo ubwo mvuye mu kazi noneho ngo ntacyo. Imana iragushaka kare kare mu gitondo mbere yuko ujya mu bindi. Fata igihe wiherereye. Ndagira ngo ibi bintu ubyumve neza, ndagira ngo ibi bintu ubikurikiranye neza kuko bizakugira umumaro nshuti yanjye, ntubipfobye. Fata igihe wiherereye mu gitondo. Niho tumaze kuvuga. Agasubika kare karavuga ngo buri munsi. Nkuko umubiri utunzwe n'ibyo kurya, nkuko iyo wasibye kurya ucika intege, niko niyo usimbutse umunsi ugira ikibazo mu musabano rufitanye n'Imana. Buri munsi kubahiriza gahunda ni ingenzi, haba mu bijyanye no mu by'uyu mubiri, gahunda yo kwiga cyangwa se gucuranga, gahunda yo gukora imirimo iyi n'iyi, iyo gukomeza ubucuti, imigambi ya huti cyangwa gushyikirana, rimwe na rimwe ntihagije. Ibintu bya huti, ibintu bya jugujugu ntabwo bikwiriye. Ugomba gufata igihe wiherereye mu gitondo buri munsi. Ku ngingo ya 4. Ingingo ya 5 iravuga ngo ushakashake Yesu. Amen. Fata igihe, ingingo ya 1, wiherereye. Ingingo ya 2, mu gitondo. Ingingo ya 3, buri munsi. Ingingo ya 4, ushakashake Yesu. Nk'ingingo ya 5. Baratubwiye ngo Yesu niwe ugomba kuba izingiro ry'imibereho yacu y'iby'umwuka ya buri munsi. Icyo gihe nticyagenewe kwiga ubuhanuzi, amahame y'itorero cyangwa se inyigisho zo kwirinda, ahubwo ni igihe cyo kumenyanamo n'Imana.
niba ari igihe cyo kumenyanamo n'Imana, ni igihe cyo kwiga Yesu, ni igihe cyo kwiga amateka yamuranze, ni igihe cyo kwiga urukundo rwe, ni igihe cyo kwiga gucungura umuntu kwe, ni igihe cyo kwiga inama y'agakiza. Mu yandi magambo, ntukwiye kugipfusha ubusa ukigamo ibindi bintu bigenera ikindi gihe. Ariko muri icyo gitondo kare kandi buri munsi imenyereze gukirana na Yesu, ushakashake Yesu, imenyereze gushakashaka Yesu. Ingingo ya 6, mu ijambo rye, atubwirira mu ijambo rye, ariko natwe twajya kumusubiza tukamusubiriza mu masengesho. Mu ijambo rye, ingingo ya 7, kandi usenga. Niba Yesu akubwirira mu ijambo rye, nutagira umwanya wo gutega amatwi ibyo akubwirira muri iri jambo, uzataha amaramasa. Icya kabiri, wowe nushaka kugira icyo umubwira, ntugire igihe yagira cyo kumubwirira mu isengesho, bizasoza utageze ku ntego. Kuvuga no kumva ni ibice by'ingenzi mu mushyikirano tugirana n'umwami wacu. Niba kuvuga no kumva ari ibice by'ingenzi mu mushyikirano tugirana na Yesu, ubwo kuvuga nitwe tuzaba tuvuga, tumubwira ibijyanye n'intimba zacu nk'uko yigisha bigishwa gusenga. Kumva niwe uzaba utubwira tumutegeye amatwi biciye mu ijambo rye. Kuko iki gihe cy'ubushize cyabivugaga, mu ijambo rye niho tuvuganira nawe. Bavandimwe banjye, ndagira iki kintu tucyumve neza, ndagira ikintu tugiha agaciro, ndagira iki kintu umutima w'umuntu wese ucyumvire mu mwanya wabyo, kuko kirakwiriye. Ndagira ngo izi ngingo uko ari 7 uzandika ahantu, uzizirikane mu mutima wawe, uzishyire mu bikorwa, kuko umuntu wese ntawe utera undi ntambwe. Uko umuntu yirira agashyira mu kanwa ke, ni nako umuntu mu by'ijambo ry'Imana agomba kwiyakirira ijambo rye ku cyo giti, kandi agashyira mu bikorwa icyo rimusaba. Kandi buri murasire wose w'umucyo umuntu abonye aba agomba kuwugenderaho kugira ngo Imana izamuhe undi murasire. Ntabwo bishoboka yuko Imana yakongera umucyo kandi wowe guhaye bwa mbere utarabashije kuwugenderamo. Ndakwinginga cyane nkomeje, ndasaba umwami wacu Yesu Kristo ngo abakunda Imana bose, abifuza Imana bose, abashaka gukira icyaha mwese, mwimenyereze kwiga ibyanditswe byera kandi munasenga. Mu byo mwajyaga mukora, mwongeremo intwaro yo gusenga, kuko umugabane munini cyane abantu babaho badasenga uko bikwiriye. Tumenyereze imitima yacu gusenga nubwo twaba tugenda mu mihanda, tumenyereze imitima yacu gusenga nubwo twaba turi mu kazi, tumenyereze imitima yacu gusenga nk'uko Enoki yasengaga, ngaho yabaga ari hose yabaga arimo kuzamura amasengesho mu mutima yinginga Imana. Kuri buri ntambwe, waba uri mu mirimo mu gikoni, waba uri mu murimo uhinga, waba uri mu muhanda ugenda, menyereza umutima wawe kubana n'Imana mu masengesho. Ariko cyane cyane uzirikane isengesho ry'urwiherero utuje kandi udafite ikindi kintu, nk'uko babitubwiye. Ziriya ngingo 7 zishyire mu bikorwa. Dusoza, urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5 ku murongo waho wa 17 batubwira amagambo avuga ngo musenga ubudasiba. Musenga ubudasiba. Ibyo nibyo mbasabira, nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Muciye bugufi nkuko twatangiye dusenga, twongere twiragize Imana mu isengesho. Mana y'icyubahiro cyinshi, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rikomeye rihimbazwe. Tugushimiye tubikuye ku mutima ko hagarikiye ijambo ryawe. Tugushimiye ko twigishije ibanga rikomeye ryatuma tunoza umubano tugirana nayo wa buri munsi. Ibanga ryatuma tubasha gutsinda icyaha. Ibanga ryatuma tubasha gukirana nawe kandi tukabasha gutsinda muri iki gihe giheruka cy'akaga tumaze kugeramo. Yesu mwiza, utwigishe kukugundira nk'uko Yakobo yabigenje. Utwigishe kumenya kugendana nawe nk'uko Enoki yagenze. Kubw'ubuntu bwawe utwuzuye Mwuka Wera, utubashije kubaho imibereho ihuje n'uko ijambo ryawe ridusabye ngo dusenge ubudasiba mu izina rya Yesu. Amen.